Mwana yanjye, uyu mwana nanjye nzamubona gute koko? Sema ubwo ko wibagiwe ko mbaho, buryo mbura umwana wanjye burundu pe. Kandi ari ukuza ashaka pasiteri bakansengera, wa mugabo arambeshya, ko tubana mu nzu akambeshya, none n'igisimba. Petit frère, ni fresh se. Ibintu bari bakina. Ubwibaye. Byibure wakina. Mukuru wawe baramufasha. Kubera za boro twakoze bana. Kubera ya mafaranga twahitanye cyagiye. Mukuru wawe baramufasha wakinura. Ngo iki? Azira iki se? Haha diro twabatumye kuneka wakinura. Ngenda hasi. Ahariya. Nureba noneho nyiri iriya gang. Nyiri amafaranga nyine. Bari bayacomoye. Niwe wihagurukiye bro. Abase nabo bafasha. Hari akayezi. Uri kumbaza ngo iki? Abangabo reba abangaba. Ni bari nyuma y'amafaranga yagiye yabuze. Icyuma se bigahurira he? Wabareka se? None se urampamagaye ngo nze mbagufashe, nze mbaguhanire, nze dufatanye kubabaga. Yakanyaze mukuru wawe, yamukanyaze ahubwo ubu ni twebwe. Aho yanjye ntabwo ndi burore se ni nk'ari ibyo njye narabacungiye. Nubwo nyine twibye twebwe tukabona nta kintu twasanzemo urumva, ariko baradukanyaga da. Mva icyo nguhamagariye. Izi ngegera ntabwo uzizi. Reka nawe wazikubise cyane. Ni uri mu kirego cy'izi ngegera urumva. Kandi ikindi cya kabiri ncagusiga aha ngaha paka wa musore aje. Niwe uzi uko bimeze. Aba ngaba nibo bazi. Nashaka kugenda. Uguma ngaha paka wa musore aje. Ntariba ariko nahagera njye ndahita nigendera. Icy'ingenzi ni uko bikomeza. Ibisongi byatwaye amafaranga. Oya ntabwo byancika. Amafaranga ni akayabo kayo. Afaza rero ubwo njyewe ndagiye. Wa musore ntazagukora bita. Atakiro cy'umuntu ntasoni. Alivani izo renga bisore se Jifrere baramufata. Amaye nka data ahubwo nahanga wicaye. Wicaye uhinda umushitsi kuko bashobora kuguha gitumo bro. Kisunda akora iki Imana? Icyo ukora ahubwo nawe ngiye manu cyangwa mvuga ngo kanze nkurabure nawe ugira ukuntu bigenza wiyanure man. Iki giti uhora wiziritseho bro. Nawe barakikubambaho. Ngiye niviriyemo. Se mwana. Inga ikubeshya cyangwa se nanjye wakigendera. Bagucika. Bagucika. Umenye ko wa musore naza mpita nigendera. Upfa kubitaho. Reka mbe mbitaho mu gihe ataraza. Bagucika. Ukire nawe ni kabutindi n'ibyuma bishyashya. Nukurusha iminsi. Ubwo se muraniha iki? Turarengana. Mwana yanjye, uyu mwana nanjye nzamubona gute koko? Sema ubwo ko wibagiwe ko mbaho, buryo mbura umwana wanjye burundu pe. Kandi ari ukuza ashaka pasiteri bakansengera, wa mugabo arambeshya, ko tubana mu nzu akambeshya, none n'igisimba. Adorine! We Adorine! Karame babuja. Nzanira amazi. Sigira ma ko mukuru ataje ku ishuri. Berize se? Berize kubera iki ataje ku ishuri? Siko mbona atameze neza. Ibyo ntabwo bikureba. Garuka hano. Ko wavuye iwanyu wambara neza, uri umwana mbwira ukanyumva, ibi ni ibiki usigaye wambara? Mabuja, ni boss wanjye, njye nambara uko ni bibi. Sha byere, ejo bundi naratashye nsanga papa aryamye hasi ari kumwe na Berize n'undi mugore. Niba papa yari yabaye iki? Gusa numvise bari kuvuga ngo ni abajura baje mu rugo baratwiba, none Berize yasigaye amurwaje. Ehe, nakomeje gutinda kuza ku ishuri, ubwo sinzi nyine. Wenda papa nagera vuba. Ubu se urambaye cyangwa wabyibagiwe? Ese mabuja, njye kubikuramo? Ahubwo se kuki wanje unzi imbere wambaye gutyo? Jya gukuramo ubwo busa wambaye bw'imbere se nyine. Andebera. Ngo iki? Dore wa mukobwa aracyaryamye. Uriya se ni uwa hehe none? Oya, ntago muzi, ariko buri gihe iyo nje ku ishuri musanga aryamye hariya. Ese kuki aba aryamye hariya? Ntago muzi nanjye. Niyo mpamvu naza kugura akantu, amafaranga narayabonye kabisa, twazareba ibyo ari byo kabisa. Sawa. Umugore wabyutse wicara bumeze bite? Mwana wanjye, se ko ari ibibazo nsigaye mbona muri uru rugo bigiye kuzansaza ubwonko bwanjye bugaturika? Ibihe bibazo se mere? Iyo byatumye ubyuka wicaraho. Gihorere, ubwo nawe urashaka kunyibagiza ko uyu munsi ari kuwa mbere. Hanyuma se ugiye hehe? Yose. Eh, Yahirya. Hehe ugiye? Se ntabwo ugira amakuru mere. Umunsi ni kuwa mbere, ariko ntabwo akunda, ntabwo turi bujye ku ishuri uyu munsi. We, yabaye iki se? Byuka, byuka. We, yabaye iki? We, byuka, byuka. Mama yanjye, si uyu yabaye iki? Byuka. Byuka. Mana we. Umeze neza? Shama, ntabwo aba ameze neza. Uzi ko aba atanariye. Yego. Yirirwa hano ngaha, ni naho muramusanga. Hanyuma si ibyo numvishije ngo usigaye ufite amafaranga uri kwiyemera kuri telefone. Ukora hehe wowe? Ariko noneho, ese mere iby'amafaranga yanjye birakureba? Ngo ntibindebe? Ariko wa mwana, ibyo bintu wigize ni ibiki? Ushaka kuzambera nka se uko yangenje? Ibyo byakupanye ntabwo bindeba, ariko mere. Ibintu byo kujya ku ishuri uyu munsi ni agakonje. Si umwana. Umva se ndaje. Ndaje kabisa, nibwo nari ndi kuva mu nzu. N'ubundi wowe niko uzajya gushobora. Ndabona ibyanyu ntajya mbyivangamo, bigiye kuzarenga ubwenge bwanjye. None se afite ikihe kibazo? Ntabwo mbizi. Basi nta nubwo urabona ab'iwanyu? Ntabwo ndababona. Yewe, none se ko wirirwa aha ngaha uba wariye iki? Nyine hari igihe abo bantu baca hano bakanyihera ibiceri, cyangwa ba bantu bacuruza agataro bakanyihera inyanya zo guhekenya. Ubu ngubu inyanya nizo yirirwa kuva mu gitondo kugera nimugoroba. Nazo iyo nazibonye, ariko uyu munsi nta kintu nigeze mbona. Yesu we. Biteze? Ni byiza. Meze neza? Yego. Ko banza mukennye, ibyo byombo byanyu birashaje. Ariko wa mugore we ushaka iki? Ibyo wadukoreye ntabwo bihagije. Ubundi wowe na papa mufitanye iyihe sano? Ntabwo se ubundi warwana we. Ibyo mpanga na so birakureba. Ese ubundi ntarapfa? Ariko ubundi wa mugore we ntabwo uri gatuma. Uhora uza kubaza niba papa yarapfuye, apfa iki se? Aracyari muzima, uretse ko arwaye. Shagira amareka tunywere rino jana twe dusigaranye, sibyo? Imana reka turimo basi, ntabwo yabura n'akarindazi aguramo. Sha undi mwana arababaje. Akira uze kugura irindazi, sibyo? Nubwo ntacyo tukumariye, ariko ningaruka nzaguha amafaranga nimba nyafite. Sibyo? Hari igihe nagaruka mfite amafaranga nkagira icyo kumarira. Bye. Urakoze. Urakoze si icyo kumarira. Bye. Bye. Hako mu mutwe wawe ubwenge buracuritse, ako ko byagenda kose ubwenge bwawe buracuritse. Se cya kirumuna cyawe nabonaga cyo kiri hehe? Ako buriya iyo murebye neza mubona iso arwaye iki? Papa ni impumyi kandi ikindi ararwaye. Iso ntabwo ari impumyi, ntabwo arwaye, kuriya ni ukwirwaza. Buriya nashatse kumwana urushyi, ndavuga ati reka nyibabare kubera mwari muhari na cya kirumuna cyawe. Ako wa mugore uri umusazi. Zibaho. Wa mugore ahubwo mbabare uve hano ngaho reka niyogereze ibyombo. Harya ngo rwohoshye cyangwa ruraryamye? Ruraryamye. Okay. Reka nkubwire. Njye sinshaka kwemera ko arwaye, sinshaka kwemera ko atabona. Arabona, biragaho amahoro. Bira byose nibyo yigirira. Ariko iki cyana kuki kitumva? Ndagiye ariko umubwire ko ejo aza genda genda. Nzabavunira hamwe mwembi. Genda. Wowe kirumuna cyawe kiragisaza ngo niso. Mwese mwese nzabatwikiraho iyi nzu. Genda genda. Ubimubwire. Umugore w'umunyamahanga. Bose ngaho rero mbwira icyo umpamagariye. Umva twumvikane rero. Urabizi njye n'umugore wanjye ntitubanye neza. Hanyuma ibyo wabyumvise? Ase wowe bite byawe? Buri munsi uzajya uhora wara. Kwanza amafaranga njye ari hehe? Ase bose reka nkubwire. Bari abasore babiri ntabwo nabakugejejeho. None se amafaranga nzayihigana ndi umwe? Ibyo ntabwo wabimbwira. Mba narakwizeye nkagura akazi kanjye nzi kuzagashobora. Ibyo ntabwo wabimbwira kano kanya. Ase uragira ngo nzambare maske? Nigira ikihebe se? Ahangaha turi iwanjye. Nubwo ari iwawe nawe uri kunshishikisha cyane. Ceceka. Ibyo se ni ahangaha ni iwanjye, hari abantu bake, hari abantu bahatuye, hari abantu bahaba. Ibyo se ni ubundi gusubiza. Ceceka, ceceka. Ibyo nshaka ni amafaranga yanjye. Ese ubundi bose umugore aba azi ko amafaranga wari uyafite akayakwiba. Twumvikane. Urabizi ko angana n'umugore wanjye kandi ibyo ntabwo ayizi. Icyo nshaka ni ukumvira ahangaha. Iyo hagati yanjye nawe ntabwo madamu agomba kwizamo. Ese amafaranga araboneka ate? Agomba kuboneka ariko madamu atabijemo.